mwaramutse mute inshuti za Lorenzo M4 turi ku wa gatandatu birumvikana itariki eshatu z'ukwezi kwa gatandatu 2023 n'abasuje kandi bifurije ibihe byiza mbasuze mwe mwese muri mu Rwanda inyarugenge ndetse no mu ntara zose z'u Rwanda yo mvuze inyarugenge mbavuze Kigali yose muri rusange ngo Kicukiro na Gasabo mwese bamukwiye kwiyumvamo hanyuma kandi nsuza abanyarwanda bari muri diaspora nyarwanda leta zunze ubumwe za Amerika muri leta zose 54 ndetse kandi iburayi mumeze mute Australia hanyuma kandi abari muri za Canada Belgique donc ibihugu byose abanyarwanda barimo no muri Afrika mu bihugu bitandukanye Republika Centrafrica Cabo Delgado abanyarwanda badukunda bari baraho hose baba abakora business abatuye ndetse bari mu butumwa bwa mahoro ndabifuriza ibihe byiza kandi bashimira ko mudahwema kumva ibiganiro byacu kuri Lorenzo M4 birumvikana ni support ikomeye cyane hanyuma kandi ni message mfite mbere yuko mbigize amakuru y'imikino agezweho cyane agendanye na derby y'igihugu igomba kubera ihuye kuri uyu munsi muri kica munsi reka nshishikarize rero abantu bose twatangiye gufungura amarembo ku muntu wese wifuza kwamamaza cyangwa se gukorana natwe nyo kudutera inkunga byose birashoboka muri channel description harimo nimero yanjye ya telefone mushobora kumvugisha abifuza gukorana natwe business abifuza gushora amafaranga abifuza kudushyikira ndetse nabifuza gukorana natwe mu buryo bwo kwamamaza rwose nimero yanjye iri muri description please reach out nimero kuri WhatsApp ushobora no kumpamagara tukavugana ibintu bikagenda neza cyane kabisa amafaranga ni make rwose tuguca ubundi mu nkuru zacu tukagenda tukwamarizamo ibintu bikagenda neza tugatangira gukorera ibiceri ibintu bikagenda neza cyane voilà reka rero mbashimire by'umwihariko kandi byimazeyo ndashaka rero kubaganirira kuri equipe ya Rayon Sport ne equipe igiye gukina n'equipe APR Football Club mu kanya kwisaha y'isa 9 n'umukino ukomeye amakipe yombi afitanye umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro ariko mbere yaho equipe ya Cyuviraza kuba yakinnye n'equipe ya Mukura Victory Sport et Loisir birumvikane huye Isatatu zuzuye imiryango ya stade igiye kuba ifunguye isamunani iraza kuifunza imiryango donc ugomba kwinjira kare ariko utinjira muri stade murabizi ko nibabwiye ko hari fan zone iteguye hanze ya stade yateguye na score ibirori abahanzi ibintu byose mere mupira baryohereza aba DJs ndetse n'aba MC bakomeye muraza kwa muryo buzima mugi wahuye it's a vibe biraza kwa birihejuru ku rwego ruhambaye cyane ku munsi wejo rero birumvikana ku munsi wejo hari kwa gatanu ariko mu ijoro ryo kuwa kane abakinnyi batanu bari basigaye barimo Samuel Mitima Isaac Rwatubya Abdul Nana abakinnyi batari bajyanye n'abandi ndetse na Gasongo batari bajyanye n'abandi huye bivumbuye bitwikira ijoro bamanuka ihuye basanga abandi bagiye mu ijoro ryo kwa gatatu rishyira kuwa kane kuko abandi bari bagiye nyine birumvikana kuwa gatatu abandi bari bagiye kwa kane abo bagiye mu ijoro ryo kwa kane rishyira kuwa gatanu urumva ngira ngo bisobanuye neza abakinnyi rero baragiye ariko kuwa gatanu ku munsi wejo perezida wa Rayon Sport yagiye kuri radio imwe y'inyarugenge yagiye kuri radio 10 ajya kugira byinshi asobanura ndetse amena umuceri avuga ibintu biremereye cyane abantu benshi baje bavuga bati perezida koko avuga ibintu nk'ibi akagera naho avuga abakinnyi mazina abavuga ibintu biremereye nk'ibi nabakoreye synthese ibintu yagiye avuga ari byo nagiye mbandikira muri channel de muri donc muri community mbibasobanurira ariko hari abantu batajya basoma inkuru zanditse hari abantu bakunda videos donc ngiye kubabwira ibintu biremereye imwe mu bintu biremereye president wa Rayon Sport yavuze ku munsi wejo ubwo yari yagiye kuri radio 10 hari benshi mutabikurikiranye hari n'abikurikiranye muraza kuryoherwa na summary yabyo urumva perezida wa Rayon Sport avuga kuko umwaka we wagenze donc saison ye yagenze gute muri rusange igiye gusozwa avuga kuri saison yagenze gute muri rusange perezida wa Rayon Sport yaravuze ati ntacyo nishinja ngiye nishimira uko umwaka wagenze kubaka n'urugendo donc hamunenga ko yatakaje igikombe cy'amahoro ibyo we rwose ntacyo bimubwiye we uko umwaka wagenze
we rwose nta kibazo uko mwaka wagenze abona ko it's a success urebye aho yavuye ku mwanya wa karindwi kumanuka ku mwanya wa gatatu iyi sezon abona rwose ko nta kibazo gikomeye cyabayemo nta gikwa cyacitse sezon yagenze neza mbere yuko ameza kwabwira breaking news muri equipe ya APR Football Club equipe iraza gukina finale ya Peace Cup idafite myugariro wayo Nshimiyimana Yunusu Watara uyu musore amaze navuga icyo cya sezon hafi ya cyose abanza mu kibuga kinana no bita nzotanga muri axe ngo yagize ikibazo cy'imvune itunguranye ngo yahise rwose yagize ikibazo cy'imvune itunguranye kwa gatatu kwa kane yahise agaruka inyarugenge kabisa kuri ubungo rero ari inyamirambo aho atuye uyu yitwa Nshimiyimana Yunusu ntabwo aza kuba kina iyi match yavunitse n'umukinnyi ukomeye ariko ku makuru rwose nababwira for your information kuva ku munsi wo kwa kane uwitwa Clement Nije na Clement yagarutse mu kibuga arimo arakora imyitozo bivuze ko nubwo Yunusu yavunitse ariko muri equipe ya APR Football Club haraza kuba harimo uwitwa Clement yaragarutse ameze neza donc dushobora kuza kubona partnership muri Mediane ya Nije na Clement ndetse na nzotanga kabisa ibintu bimeze neza cyane ndacyabwira rero kubyo uwitwa Uwayezu Jean Fidèle Ritayadi yavuze ku munsi wejo murumva ko kuri sezon ye it was a success kuri sezon wabona ko nta kibazo ekipe yabaye ya gatatu muri championnat ari kuri finale y'igikombe cy'amahoro ubwo bitangaje mbere ya finale donc niyo yatsindwa kuri we ntabwo abona ko sezon yagenze nabi avuga kuri Rwatubyaye Abdul nyuma yaho Rwatubyaye Abdul agumuye bagenzi be nababwiye Onana Gasongo Ndizeye Samuel na Mitima Isaac abakinnyi batanu nyuma yaho Rwatubyaye abagumuye bagenzi bakankujya ihuye bakankujyana nabandi barekara Masarere yaravuze ati kapiteni Rwatubyaye Abdul yanyoherereje ubutumwa bugufi ansaba imbabazi z'ibyo bari bakoze banga kujyana nabandi huye donc Rwatubyaye ageze nyuma yitekerezaho asaba imbabazi kandi asaba imbabazi igihe kitararenga hanyuma rero ngo abandi bagihuye rero byagenze gute kugira ngo abandi bagihuye byagenze gute ko batari bagahembwe amezi abiri ya Salary z'ukwezi kwa kane kwa gatanu bemeye kugenda bigenze gute Uwayezu Jean Fidèle yaravuze ngo nabahaye miliyoni eshatu z'amafaranga y'u Rwanda zo kugabana ngo buri umwe ahabwe ibihumbi ijana byo gusiga mu rugo urumva bakinnyi mirongo itatu miliyoni eshatu donc ubwo ni ibihumbi ijana nyine buri mukinnyi ibihumbi ijana byo gusiga mu rugo gusa kuwa mbere tuzabahemba yababwiye ko bazahembwa kuwa mbere finali y'igikombe cy'amahoro yararangiye urumva uwo ni Uwayezu Jean Fidèle urumva abahaye ibihumbi ijana abandi baremera baragenda bati nta kibazo nk'uwitwa Ruvumbo yarabwiye bagenzi barababwira ati nyaboneka tugihuye tujye gukina match ekipe nitwambura tuzayirega kuko tudakinnye nayo ishobora kuzaturega ku boycotta match ntabwo ari n'uri professional urumva ikindi yaratangaje ku munsi wejo avuga ku bihembo abakinnyi bazahabwa ku gahimbaza muziki abakinnyi bazahabwa hejuru ya salary y'amezi abiri na prime yo ku mukino w'intare batarahabwa avuga iby'abasezeranyije rero nibatwara igikombe cy'amahoro yaravuze ati agahimbaza muziki karahari kandi urebye iby'abantu biyemeje karashimishije pe bishobora kurenga miliyoni imwe cyangwa se miliyoni imwe n'igice nibaramuka batwaye igikombe cy'amahoro iyo ni equipe ya Rayon Sport uwo ni perezida Uwayezu Jean Fidèle retired captain Fidelis perezida wa Rayon Sport kandi yarabajijwe abazwa ku kibazo cy'uko yagiye ashyirwa mu majwi y'uko ashobora kwiyamamariza kuba perezida wa Ferwafa nanjye nagiye mbibabwira rwose hari na perezida w'amakrebe hamwe namwe yari bambwiye bati rwose turabizi retired aziyamazani nawe tuzatura niwe uzaba perezida wa Ferwafa yaravuze ati sinigeze ntekereza kwiyamamariza kuyobora Ferwafa kuko mfite inshingano nyinshi muri Rayon Sport ubwo ibindi byaba ari ukujajaba yavuze mu magambo ye aremereye cyane perezida Uwayezu Jean Fidèle yarakomeje bamubashije kukongerera amasezerano abarimo Eretien Nzinga Ruvumbu uri hafi gusoza amasezerano ndetse na Onana ndetse na Joachim Ogera Umugande aba n'abakinnyi b'ingenzi bamwe mu bakinnyi b'ingenzi ba Rayon Sport nk'inkingi za mwamba zishingiyeho muri sezon
yaravuze ati abakinnyi basoje amasezerano twaberetse ko ko tubifuza ariko ibiganiro bizatangira kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri kuko twanze kubavangira nk'abari guhanganira igikombe cy'amahoro kikirangira rero abakinnyi bazahita binjira mu biganiro by'amasezerano ni ibintu byinshi yagiye atangaza ndibo ndagaruka kuri bike bimwe na bimwe by'ingenzi yagiye avuga synthese ibyo tugeze ukurikira bon ibyo yabigarutseho urumva reka mbere kare ikindi ikindi yavuze icyo noneho hejuru ko atiyamamaje atigeze arabyifuza icyo yifuza ku muyobozi wa Ferwafa mushya uzatorwa kuyobora iyi federation ihora yakamo umuriro w'inyatsi yaravuze ati icyo nifuza ku muyobozi mushya wa Ferwafa ni ugukora adakoreshejwe prezida wa Rayon Sports n'umwe mu bayobozi batiyumva kuvuga iki kintu ni ugukora adakoreshejwe bitari ukuvuga ngo hari telefone yampamagaye tubigenze gutya abwira abasifuzi abwira komite ye ati ikindi agakurikiza amategeko uko yakabaye agakosora n'urwego rw'imisifurire ruvugwa gukoreshwa cyane ibi byavuzwe na prezida wa Yezu Jean Fidel prezida wa Rayon Sports uyu mugabo aravuga kwiri uyu mugabo ni umugabo z'ikintu kitwihangana Prezida wa Rayon Sports kandi yasabye abafana kuzakira neza ibizava mu mukino dore ko batsindwa bagatangira kumweguza yaravuze ati umupira w'amaguru ni umuryango umuntu tuzabonaho imico mibi iyo kurwana gutukana tuzamuca muri Rayon Sports uwatsinzwe ajye yemera donc wara predicting ko gutsindwa bishoboka ntabwo afite over confidence babafana bajya baririmba ngo begure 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 turabishinja komite yose na binkomamashyi begure izo ndirimbo murazi zaririmba yo sadate ziririmbirwa prezida wa Yezu Jean Fidel muri sezo ya mbere n'iya kabiri rwose arimo arihanangiriza abafana bazaririmba izi ndirimbo naramuka atsinzwe ko bazabaca muri Rayon Sports bazabaka uburenganzira bwo kwitwa abareyo ibi ubu ni ubutumwa bukomeye cyane bold prezida kandi yagarutse ku bakinnyi barimo na Rwatubyaye banze kujya ihuye yaravuze ati umwana waguze miliyoni 22 izi murabizi zahawe Rwatubyaye Abduru yaravunitse ukamuhemba miliyoni 1 buri kwezi irenga miliyoni irenga ukayimuhemba buri kwezi ukamuvuza imvune yakuye handi yavunikiye hanze ntabwo wakwemera kwa gusuzugura donc Rwatubyaye Abdul yaje muri Rayon Sports yaravunitse amari gihe kirekire adakina harimo araflexinga ry'ubuzima urumva hejuru kuma miliyoni 22 z'amafaranga y'u Rwanda inyarugenge ahamara yidegembya amezi menshi adakina ahembwa miliyoni 1,200,000 buri kwezi Rwatubyaye Abdul ritada aravuga ati ntabwo twakwemera ko adusuzugura niba ari no kumuca muri Rayon Sports twabikora niyo twatsindwa iyo finale ko ntabwo adusuzugura Yezu Jean Fidel retired captain nyagasani mana y'ijuru n'isi aya ni amagambo aremereye yavuzwe na prezida wa Yezu Jean Fidel ku munsi w'ejo ari maganira n'igitangazamakuru cyitwa Radio 10 ku munsi w'ejo rwose yagiye gukora ikiganiro abandi bamanutse ihuye rwose nyirango cyarangiye itabona bafata ya VTA y'umweru ahita amanuka ihuye kabisa ibutare kugeza ubu ngubu rero barimo baritegura bakoze imyitozo ku munsi w'ejo bakoze nimugoroba APRFC yabanje imyitozo Rayon Sports ikurikiraho ikora imyitozo ibanziriza match abakinnyi bose bari bahari ba Mitima Isaac abanana barwatubye bakoze imyitozo kandi bazameze neza ku munsi w'ejo iyi mikino bazayikina nta kibazo na kimwe kabisa bazabakina baraza kwa bakina uyu mukino nta kibazo na kimwe ngira ngo amakuru araza kugenda bagira video zose video after video turashaka ko rwose tuba ewana exclusive coverage ihambaye cyane kuri uyu mukino yo ku rwego rwo hejuru dimension itandukanye kabisa uyu munsi birumvikana ni finale ni grand finale turaza gusoza sezo mu buryo budasubirwaho kandi turakomeza kubashimira vraiment uburyo mukunda content yacu tubagezaho ubona ko vrema kandi bigenda rwose bitanga umusaruro abasubscribers rero
ngira ngo kugeza ubu ngubu kandebe ngira ngo niba mbona neza tugira ngo tujye kugeza ibihumbi tujye kugeza ibihumbi 24 ngira ngo 24 birimo biragerayo reka nze verifye neza cyane ku 24 byuzuye mpite mbashimira kugira ngo iyi weekend ije kurangira tugize abasubscribers 25,000 24 twamaze kubyuzuza bravo bravissimo twamaze kuza 24 ngira ngo iyi weekend irangire twamaze kuza 25,000 kabisa hanyuma tuzabashimire byimazeyo do popping champagne kabisa hanyuma kandi abashaka kwamaza komeje kubaha ikaze ryuzuye ridacaga se kabisa reka bashimire kandi ifuze ibyiza nitwa Lorenzo Christian Musanga mfura iyi ni Lorenzo Info bye bye.